Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Ntiyakoze isoni, sinabaye rukurigira izina rinzi ubundi ndugize na n'ubu nzana mwamamaza iteka nimukura ababasha agatanga umutuzo. Amateka ni amateka, njya nibuka bya bihe habo basayida Karori Rakati. Muraho, muraho. I'm proud of myself. Yeah. Nagerageje mu bahungu bose bari aha, njye ndavuga nti nanjye ngomba kubikora. Noneho niba ari ibintu bindimo biri kunyongoza, ndi kumva mwampa n'agapipiri nkanyaramo mpagaze. Mu kanya hari abantu bo muri Himbaza, nagira ngo umuntu umwe muri Himbaza aze hano, hari akantu bakoraga nshaka ko ansubiriramo. Reka muhe umwanya nawe agire tambuka ajya kuri stage. Hari akantu bagiraga bakoma ingoma bazamura n'ukuguru. Aha, noneho hindukira turebe hano, koma ingoma. Aya, murakoze cyane. Ukuntu uri n'igisore disi, hano basanga hari Umurundi kazi ugumiwe. Murakoze. Ejo bundi mvuze ku bintu by'abakunda. Ejo bundi hari umusore wangishije inama ngo nimugire inama y'impano yahashiriwe. Ndeba imyaka mfite, noneho numva none nkajya numva ibintu ari kumbwira biri kundya nko mu matwi. Aratangira ngo mugurire isakoshi, ngo mugurire ikanzu se, ngo mugurire iki. Naje namubwira ntuzaze undaze nyikubwira. Ariko hari abandi arisura ari kureba icyamakuru yanjye. Hari umuntu ugeze kumbwira ngo utwo tuguru, nababwira nti ihene sindusha amaguru ntimuyarya. Nari ndi kuvuga ku bintu byo gushya, ariko hari abandi bantu bajya bashya ukabona yakongotse. Mana nyagasani, nk'aba bariya ba video vixen, bariya bakobwa babyina mu ndirimbo, baba bari mu mavideo n'iki, hari igihe umukobwa ajya muri video ukabona yahiye, yarangiye, ukabona nko mu ndirimbo ya Diplomate. Diplomate muzi ukuntu aririmba: "Wubitse ubwato ntacyo wantwaye, nacuburukanye ikuzo mu muhengeri nk'aho nta cyabaye." Ukabona umukobwa nawe inyuma yahimbawe, uvuga umuntu waguye mu bwato kubyina ibiki? Buriya abakire ni abantu beza, ni n'abantu bazi ubwenge. Buriya nubona ugira ngo umukire muziranye nta bwenge, uzajya umenya ko nta bwenge uzi ari wowe. Abakire kera twigeze kubamenyera, ukajya abakene kugira ngo twige ka morale, ukavuga ngo gukira si inka nyinshi, kubera ko abakire bakiraga akaba afite amashyo za Nyagatare, za Rwamagana, afite amashyo n'iki. Babonye abakene tubamenyereye, bahita bahindura. Abakire noneho ntabwo bakigura inka, basigaye bagura imbwa. Ugasanga umukire mu rugo rwe afite imbwa nk'eshanu, akaba ari fier yabyo, akazigendana. Tugese n'ibintu noneho baranyica. Imbwa akazigendana muri siporo, ukabona ari kuzigendana, wajya no kumusura ukavuga ati dore imbwa. Ugasanga umuntu afite nk'imbwa nk'eshanu mu gipangu kandi ukabona nta kibazo. Twebwe mu cyaro nta muntu uba ufite umwanya wo gutekereza. Iyo woroye imbwa eshatu buriya kane. Murakoze, mugire amahoro. Iyi televiziyo uyifite mu kabari kawe cyangwa muri resitora yawe cyangwa hehe muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18, muri ground floor, muri Samsung 250 hari televiziyo. Umva, guhera kuri pouce yo hasi kuzamura itatu kabiri kugenda ukagera kuri 85, zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu wowe niba ugiye gukora ubukwe. Ubu se ubu koko niba ugiye gukora ubukwe, ugiye kumbwira ngo kaga televiziyo we na madamu uzamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko kantu ugiye kuri televiziyo nziza iyi ngiyi? Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. kirenga hongera inyana ubwatsi.